yatambutse mu toza amashami akaba asa nkaho agiye kubakiraho mu izamu mu kigo kina nayo kuko aya ni amavubi mu by'ukuri yahindutse amazina na nayandi birumvikana attention biragura kuna sho go Maestro Muhajiri Kuburangare Kumuzamu Samola Nomu defanseri we Yambele batumvika yeneza Takaza tanga pase nabi Muhajiri umukinnyi w'umunyabwenge umukinnyi Gomba kwerekana itandukano mu mukino nakina kose direct atatoye umupira kumakosa y'umuzamu na defanseri batumvika yeneza igitego cya mbere cy'ikipe cy'igihugu y'u Rwanda igitego cyiza cyane cya Muhajiri ariko David wavuga ko Muhajiri ku bantu basanzwe bamumenyereye ibitego nk'ibi ngibi Muhajiri numwe mu bakinnyi mu by'ukuri baba bari menge cyane baba biteguye gukora reaction yari yose muri champion amaze gutsinda ibitego nka bibiri nk'ibi ngibi muri uno mwaka aho uburangare bwa defense cyangwa se umuzamu akenshi Muhajiri numwe mu bakinnyi bahita baguhana cyane ko izamu abari izi neza agira kalme nyinshi cyane imbere y'izamu umuzamu rero Samuel Elvis sankaho watangiye kugenda za ngendo z'abasenateri mu kibuga buryo bwo gutamporiza muri rusange kuko ni minota ya nyuma ndetse n'ikipe kugeza ubu ngubona bwo yamaze kubona igitego cyayo atasiyo ari reka turebe go Ife werekanye ko ikizere uno munsi mutoza Mashami Vincent yamugiriye nama mvuye kumutenguha Mugunga Ife arakomeje kugenda akubagana cyane ndetse anagora defense ya Ndope ndetse na Yambele birangiye n'ubundi ku munota wa mbere w'inyongera satereka mu gitego cya kabiri ndetse ubonye ko ahisemo gukuramo umwambaro yirengagiza ko azagwa bikarita y'umuhondo kubera ko wabonye ko afite ubutumwa bw'umupira gapira yambaye imbere cyane cyane ubutumwa bwo gushimira amagambo ariyo gushimira imana kuko byagenze Zidane yateruye agapira hariya Muhajiri arakabrosa hariya Mugunga Ive wacunze ko Ndope ndetse na Yambele bahagaze abaca hagati nta kindi yakoze we yasakoresha ubwenge nka rutahizamu areba uko Elvis yasohotse nta kindi yakoze se amupurasa agapira gatoya cyane hafi no kugura umupira tutereka mu shundi ibitego bibiri ikipe y'igihugu y'u Rwanda ku busa bwa Central Africa Mugunga Ive no ku mukino ubanza minota mike yakinnye asimbuye Jacques abonaga ko yarafite gukubagana kwinshi cyane ngo uko byagenze aho horo ni Muhajiri uprosesha agapira gatoya Mugunga Ive tera intambwe imwe ebyiri eshatu araratura hari yaraje abona ko umuzamu Elvis yasohotse amugorora imbavu aterekamo igitego cya kabiri ndetse umusifuzi Juma Anton Ogwayo akaba ese yoreza amakipe mu rwambariro aho bagiye kumara minota 15 bari kugana hanyuma bakaza kugaruka mu gice cya kabiri ni minota 40 rekana tubuka dufata akaruhuko gatoya tuza kugaruka noneho n'ubusesenguzi n'ubusesenguzi mu gice cya mbere muri rusange uwo rero akaba ari Mugunga Ive akaba ari Mugunga Ive muri rusange Mugunga Ive umaze gutsinda itego cya kabiri Mugunga Ive utatengushye umutoza Mashami Vensa kanya rero n'uburu agomba kugaragaza confidence zidasanzwe cyo gapira ari reka turebe Savi umupira ugera wari ya ugaru nyuma kwa Rukundo Denis Rukundo Denis akeba kanu gatoya hari ya maji umupira bana muremure ibirarangira kanyerwa no shot go Imana Martin Fabrice Twizeimana Martin Fabrice kuri ya mipira ye
umumenyereho ishoti riremereye cyane umupira mwiza uturutse kwa Jean Bertrand Bertrand yakomeje kuvuga ko ari kurushaho kwinjira mu mukino umupira mwiza cyane uturutse ku ruhande rw'ibumoso Martin Fabrice tumenyereho amashoti y'imoso ndetse n'indyo umuzamu Elvis nubwo utarabyumva neza ko hariya ngira ngo ni akazi gakomeye nguko mukanya turebe ko aho byagenze kuko umupira wacomeke umupira muri Savio Savio umupira yanga ko urenga ugora kwa Rukundo Denis Rukundo Denis akeba agapira muhagira azamu ku mupira wa muremure ujya ku ruhande rw'imoso Kanyarwanda OG umupira araugarura ahugarura muri urubuga rw'amahina hanyuma Martin Fabrice na kinini nawe yakoze nguko ahuko byagenze hari umupira muremure wa Savio atera imboni inyuma yabona ko Rukundo Denis ahagaze neza Denis atera centre area muhajiri yagongana na Dinye umupira niyo ufata Kanyarwanda oje umupira awugeraho araugarura kwa Martin Fabrice neza muterekera kwisana amubwira ati dore natetse ariko urabona ko ushire ku isani nawe irwarize action yaturutse cyane kuko niwe watanze umupira muremure niwe wazanye umupira nanone abaye kuri conclusion umupira birumvikana ko yakomeje gukurikirana kandi urabona ko ari muri ya zone ye neza neza ari ya ucinjira muri box umwe muri abakiri bahagati bakina box to box bivuga ngo ni umukinnyi uza kubona ikipe yasa kandi mijugujugu Zero yuko ibisubizo byabo bigenda biboneka umunsi ku wundi RBA hafi yawe rero tubibusa yuko Catastrofe! Semavara Samola Elvis! Hoya! Semavara! Semavara! Tayari zinano twaribonye ni Semavara! Semavara Samola Elvis! Umusore wanje mu byukuri! Aho bigeze akeneye amasengesho! Ngako agapira! Hoya! No! Kanyarwanda OG Samola Semabara Elvis arasoka nizere yuko mu byukuri ari rwangendanye na ubundi uyu mugabo uyu muyu tayari zina ryabonetse ni Semabara bica mukwa Oh la la akozibara kaba ari bombo mu kibuga gatsi umupira arawutakaza attention contre attaquaria medica gera ko rishicaria akina neza na Martin Fabrice attention ko tro contre attaquaria Martin Fabrice yanga shot kabiri kuri Martin Fabrice mu byukuri ubundi di France ne bavuga ngo consommer le calice jusqu'à la lie mu byukuri centre afiki uye n'uruva gusenya hano I Kigali mu minsi iri imbere shora kuzajya bumva amavubi bakanga umukino wa gishuti n'amavubi kuko mu byukuri aya ni amateka mu byukuri François Zawi yandikiweho n'ikipe y'igihugu amavubi by'umwihariko umutoza Mashami Vincent iyi ni mace ishobora kumugwa nabi umutoza François Zawi kuko iyi ni katastrofe iri kubera I Kigali ku ikipe ya Centrafrique nta departement n'imwe iyi ntabwo ari ikipe mu byukuri hesha YouTube, televisão do Rwanda, Facebook, show!
shoti hariya uzamu emerimfu ya kure igira kabu shungu yetu na tuna alijama kumegara mchirele mpira akura kata yata ushira murikona shoti jereta yonu na musele tukua mbombo emerimfu ya kure ari tuna tunara mchirele mpira aeta aurenza mchinora ukaba urangie jipe jugu amafu bitinzi bitego bitano kubusa bitego mjaa